Ibi bimenyetso cy'umurimo w'ubushumba uhawe uzajye wita ku buco bwose uko bwakabaye nk'uko Roho Mutagatifu abugushyizemo ngo ube umwepiskopi uyobora diya y'Imana. Umwepiskopi mushya arahaguruka agahoberana n'umwepiskopi uyobora imihango kimwe n'abandi b'episkopi bose bari hano kugira ngo bamwishimire kandi bagaragaze ko bamwakiriye mu rwego rw'abepiskopi. Korari iradufasha gushimira Imana. Abapadiri n'abadiyakoni bwite ba diyosezi ya Butare baraza umwe umwe bamuhe icyubahiro nk'ikimenyetso cy'ubuyoboke nuko twishimiye gufatanya nawe ubutumwa. Nyuma yaho nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uhagarariye nyakubahwa perezida wa repubulika muri iyi mihango araza kwishimira Musenyeri Jean Bosco. Thank you.